bazumbwiye ko ari abakozi b'Imana bano cyangwa bavuga butumwa. Yes. Impamvu ya mbere si ukuba cyukubajajinga ariko ndatekereza ko ni kari abakozi b'amadini. Kuko nta muntu ukubwira ngo hari umuntu urakubwira ngo ningane hano agafaranga Imana irampana. Oya. Avuga ko bashobora guhabwa weekend n'abakristo cyangwa n'idini baba bivuge ngo rero abantu banga guhura nanjye n'abakozi b'amadini cyangwa abakozi b'abantu ariko umukozi w'Imana ntago yakanga ko duhura kuko bibiri ratubwira ngo ngo mbese abapagane nibifuza kubana n'abapagane bagenzi babo namwe musenga mukifuza kubana n'abasenga bagenzi banyu ese muzaba mutandukaniye hehe nabo bivuga ngo beravuze ngo tuge tujye mu badakijijwe tubabwiriza ubutumwa kuko n'ubundi ubwiriza ubutumwa bwiza abantu babukeneye zanama zazimiye zazimiye. Yes, areka tonje dukaze kureba X large size kumeze neza cyane auri hose gahunda zitandukanye uri kugenda uzikora gatanu kuri gatanu imbere ya cameras za X large tuhafite Bishop Gafaranga. Bishop Gafaranga yes, samuna mishu mutwe ugatoya ndebe mbonye ruvi mvugira ngo ruvi ruvi urwo ruvi ni rwa rundi bajya bavuga cyangwa urashaje so urebye harimo izi imyaka ikindi nizo umugisha nyaruma ngo mve burya ni umugisha cyangwa urashaje cyane ubwo ariko no ya gusazirega hari n'ibintu mu nibitekerezo byinshi burya nabyo ngo bizanisha imvi hari ukuntu uyitusaza umeze neza ariko ntago ari cyane kuko umuntu yagira n'utuntu twishimi no misa ariko turashima Imana ko turi bazima umuntu ushima Imana buri gihe cyose ashima Imana ari ukuntu naka abadafite ubwoba kandi akanabihamya imbere y'Imana ndakubona wicaye mu kavatire ntabwo ndabizi ntabwo bitunguranye akavuga ati iri na ka Bishop Gafaranga Bishop Gafaranga tubwire kuri iyo umumagambo makeya ntabwo tugiye kutubwira ngo narayihake nakoze ikintu vuga uti Imana yamaye umugisha base nuko ngenda nicaye mu magambo make Imana burya yarije muri vuga ngo ariko ntagari ndatekereza ari tari muri bibiliya ubwo ndiyo dukunda kuvuga nk'abavuga butumwa cyane ngo y'Imana ngigukerereje ngigutegera ngigexpress igutegera express natwe rero dukurikije igihe twagenjeje amaguru tunikoreye n'imizigo ku mitwe Uwiteka yaradutuye yarangije kudutura natwicaza bivuge ngo na amashimwe imbere y'Imana. Very good. Abantu benshi batandukanye bajye kuri Bishop Gafaranga ni kuri YouTube kugira ngo urebe filme yitwa Bava kure tujye kuba tuyigarukaho mu kanya gato ya gataho ngaho tukiri kuri filme gana kuzacu.com iyi ni website cyangwa se urubuga wasangaho filme nyarwanda zose zigezweho ndetse nizo muri Tanzania kandi ushobora kuba wana downloadinga ino application ya zacu.com muri Play Store cyangwa se muri Apple Store ubundi ukajya ureba filme nyarwanda zitandukanye harimo za City Mail harimo se buri koko Papa Sava gata rina n'izindi nyinshi zitandukanye ku mafaranga make cyane kandi zuzuye nuko ngo zose full kabisa apana za zindi bona kuri YouTube ari gice noneho Bishop Gafaranga tukaba tugiye kuba tugaruka icya mbere cyo urabona harimo umugisha kuba imodoka ihari hanyuma Bishop Gafaranga ndashaka ngo baze cyambere kubyanye n'imyogoshere yawe ndabona itsa nkaho idasanzwe imyogoshere yawe wiyogosheje bigenze gute no mukasi ni ibiki ko abantu benshi banambajije ngo uzamubaze kuri uriya musatsi yabuze saro waba ufite imodoka ukaba warabuze igihumbi cyo kujya kwiyogosheje no musatsi ntago ari ukubera ko nabuze ubushobozi bwo kujya kwiyogoshesha kuko aho ngaho naba nshebeje Imana yabikoze ahubwo hari seni nakinnye seni za mbere n'iza mbere byagakwiye ko nakagombye kuba nariyogoshesheje ahubwo bitewe n'indi filimi nari ifite nari ndi gukinamo bisaba ko mba ndetse so rero iyo filimi ibaye nkigeze tuyikora vuba bisa nkaho igiye kurangira twita nabaye nkuretse bava kuremo gace nkuri iyo yindi mbonye igeze hagati nibwo nahise rero nogosha byahise urumva no mukogosha bazayibona muri seni nakinnye n'uyu ni umukase nta nubwo najya muri salo ngo abantu bongere baranakuze bari bawumaze ari umuhungu wanyogosha biteye ubwoba. Ubwo rero Bishop Gafaranga nanone mvuze kuri platform zanjye ko ngiye kubuhura na Bishop Gafaranga babambwiye ibintu byinshi nza kukubaza ngo baherutse kukubona urira baravuga ati se umuntu w'umupapa umugabo rwose urira amarira akaza buriya zira emosiyo ko bukena cyane bazizi ku bakobwa kandi na buri mwe rero babona imyaka izamuka wenda bakagira aho ngaho bakabona abagabo bari kuza bigatuma barira Bishop Gafaranga yarijijwe n'iki Bishop Gafaranga mu buzima busanzwe nanjye ndi umuntu kandi cyongeraho ngira umutima
icyongereho kandi ifite ibintu nk'uko dushobora nk'uko akesha abari impande bakunda kubazaho cyane ariko ntibajye banagutuma ngo bakubaze ngo kuki ngo Bishop Gafaranga ajya seka muri televiziyo ni ikintu kidasanzwe nicyo babaza n'ubwo bazajye babaza ibisanzwe rero nk'umuntu nabajijwe ibibazo cyangwa se navuze ku kintu kijya kibasha kuba kitanyorohera ku buzima bwanjye ntago ntagiri yari sene nateguye ngo nze kwikina kuko wanayiteguye aho yari wayitegura uvuga ngo ndayishyira ku rubuga rwanjye bivuga ngo ni ibintu byaje bitewe n'uko nabivuzemo n'ubutyo yahise nuko ni ibintu biza muri wowe kwahitumera nk'usubinye kubavuga ku bantu bazinzira bagenda banyuramo haba inziza cyangwa imbi iyo uri kuvuga ibintu byakunejeje urishima niyo uvuze ibintu byakubabaje hari rya kenshi rero umera nk'umuntu uhindutse hari utarira ariko hari n'urira bivuga ngo rero nabaye muri abo ngabo ngiyewe byananiye kutarira bishidukabije ariko wenda kuba byabongamiye bihangana ariko niko nange oya na muntu byabangamiye ahubwo bari bajese Bishop Gafaranga kuko yarize byukuri ntagasene yakinye mbese nago biyumvisha ikintu Bishop Gafaranga yarize ariko wenda no mu buzima busanzwe kushuti zanjye nke mfite yo ndi kurira ntaga ari ibintu nako narize gake nari karumye hari ariko mu buzima ko niyo vanga abagabo barirajya ngiye rwose cyo sinana kibeshya abanyarwanda byabwo ngo ayo umugabo muri yango atemba ajya munda icyo simbiza ariko nge kuri nge nimbo bwo bafata uko babyumva ariko hari giye ntekereza n'ibintu byandenze sha kubana nari kugenda ndi mu muhanda ibintu byandenga nkashuduka mariraje ntago muri ngiye rero kuvanga abamunda sinya mbibasha uko niko kuri kwa waratagaragara ukazi mbi ya kandi kwa twino kuvugana nabo n'undenganyije umbwi ibintu byinshi undenganyije kashidukaje aha hanyuma ikindi kintu abantu benshi batandukanye abo tuganira bakambwira ngo nuvugana na Gafaranga ko yo mvuze ngo uyu munsi ndaba mfite Gafaranga barambwira ati umutubaritse iki ngiki ruguru mu iduka nabo abantu benshi barambwira ngo Gafaranga nitukimubona ku iduka ibyo nukuri impamvu nari fite proje nyinshi muri no mise naba mu byo ndubushize narabikubwiye aho ngira ngo fite filime eshatu ndi gutegura kandi hari nizarangiye gukinwa ariko ntaraprodinga ngo babone bivuge ngo rero urumva muri no minsi ne nihayo intego yo kuba shyizemo imbaraga gukora filime cyane ariko no kukazi nkanyarukira rimwe na rimwe yo ntashye kigoroba cyangwa se no nigiye naruhutse ariko akeshi ndaboneka ariko sinkiboneka cyane nkuko nabonekaga mbere bivuge ngo rero urumva ko kuri nge ni nk'umugisha kuko burya nibyo mba ndimo abarakazi kandi nabwo ari ibintu byiza kuri nge ndetse no kuba ku miryango yanjye ndetse no ku shuti zanjye ndetse n'abafana muri rusange bivuga ngo rero ntago umuntu utazajya umbona mu mugi ajye yumva ko ndi muri filime ntutambona muri filime cyane umve ko ndi mu mugi bivuga ngo ni ibintu mvanga kandi usanga bigira umumaro cyane abandi barambwira bati Bishop Gafaranga atangiye kuba nka babandi bose dusanzwe tumenya tubona muri filime nyarwanda ngo asigaye ashira imbaraga cyane muri bava kure kurenza Bishop Gafaranga ngo Bishop Gafaranga content yayo yarazimye bimeze gute izo ni challenges cyangwa se ni ibibazo abantu baba bagucallenginga bose baba bashaka kumenya cyo ngico ni ikintu cyiza nababibona ni nabyiza kuko nibo nkorera ariko ikintu abantu bagomba kumenya Gafaranga ntago ari company irimo abantu runaka cyangwa na Gafaranga ni umuntu umwe kandi usabwa gukora ibyo bintu byose kandi urebye neza ntago kuba ntabigaragaramo cyane si ukubera yuko mbyanze nta nubwo ariko umpaye n'umwanya amasago n'amacyo ashaka kwereka ibitabo bigera muri bitatu byanditse kandi bikeneye gukinwa kandi biri muri Bishop Gafaranga so rero impamvu mbogamiye cyangwa se impamvu ndi kugaragara muri bava kure cyane siko nyikunze cyane kurenza Gafaranga cyangwa Bishop Gafaranga nakinaga ahubwo muri aka kanya uko nibwo bushobozi mfite rero nimba aribwo bushobozi mfite ngerageza kuba nakita nko kuba hari ikivi natangiye nimara kucyusa nzongera subira inyuma nzamure n'ikindi muri aka kanya rero ikivi nazamuye nibava kure ariko nimara kukigezaho nkigeza ndasubira inyuma nongere nzamure Gafaranga ariko siko nabitashye Gafaranga ari kibazo cy'amatsiko hano mbere yuko wenda dukomeza kuri uwo murongo maze guhamagara aba pastori batandukanye benshi si benshi cyane ariko bageze nko kuri batanu niba nibagiwe bavuga ubutumwa bivuga butumwa cyane cyane ariko bari muri okay babarokore kuko nibo kenshi na kenshi Bishop Gafaranga isa nkaho ibiganaho cyane bose bakambwira bati
nabwo nshobora gukorana na Bishop Gafaranga ikiganiro kuko ndamutse nkoranye nawe ikiganiro usibye n'abayobozi banje n'abakristo banje bama weekend kubera iki abakozi b'Imana bumva ko bakoranye nawe ikiganiro byaba ari nko gukora ikintu kirisakirirego kuki byumvikana ko umuntu ashobora kuba yakorana nawe ikiganiro kumvikana ko ari amakosa adasanzwe akoze kandi mu byukuri usubiye inyuma usanga abantu benshi bavuga ngo Bishop Gafaranga birakora ngo bibaho biriya bintu birakorwa ni ukubera iki banga gukorana nawe iki kuki yumva basabye kubahuza nawe bakwanga mwemereye fata mbajije ikibazo cyiza nari maze imyaka myinshi nta muntu wari wakimbaza cyo kintu rwose fanta ndayemenda yakiri ariko nago njya nko fanta nta kibazo ndakugurira icyunga sobana ngo ndagushimiye ko icyo kibazo mbajije ni cyiza cyane impamvu ndayisobanura mu buryo bwanjye kandi ndatekereza ko nayitekereje none nayimbaje nanayitekerezagaho impamvu ya mbere ikunda kuba niko abantu bazumbwiye ko ari abakozi b'Imana bano cyangwa bavuga butumwa yes impamvu ya mbere si ukuba cyukuba dajinga ariko ndatekereza ko ni kari abakozi b'amadini kuko nta muntu ukubwira ngo hari umuntu urakubwira ngo ningane yana gafaranga Imana irampana oya bavuga ko bashobora guhabwa weekend n'abakristo cyangwa ni dini baba bivuge ngo rero abantu bangagura nanjye n'abakozi b'amadini cyangwa abakozi b'abantu ariko umukozi w'Imana ntago yakanga ko duhura kuko bibiri ratubwira ngo mbese abapagane nibifuza kubana n'abapagane bagenzi babo namwe musenga mukifuza kubana n'abasenga bagenzi banyu ese muzaba mutandukaniye hehe nabo bivuge ngo beravuze ngo twige tujye mu badakijijwe tubabwiriza ubutumwa kuko n'ubundi ubwiriza ubutumwa bwiza abantu babukeneye zanama zazimiye bivuge ngo rero ntago ndi ku rwego wavuga ngo sinahura n'umukozi w'Imana ariko nge ndi ku rwego ntahura n'umukozi w'abantu kubera yuko impamvu ya mbere riko rimwe na rimwe ibibazo namubariza imbere ya kamera byamunanira kubisubiza bakavuga noneho icyabavuga ngo nimba tuvuga umuntu avuye mu idini ari hagarariye yaje buryo uko byagenda kose yaje tugakorana ikigano yabahagarariye idini tubivuge niko kuri noneho bivuge ngo ngize nk'ikibazo mu basa kikamunanira imbere ya kamera burya basenye ni dini ryose muri rusange iri impamvu nge mvuga kubanga kuza kuvugana nange niko ari abanyantege nkeye kuko niko kuri na kindi kibazo wenda nge we barabimbwiye ngo nabwo nshobora gukorana na Bishop Gafaranga ikigano Bishop Gafaranga hari ikibazo kindi runaka abatera umwaka biki n'ibiki ese muba mwumva bigayitse gukorana nawe ikiganiro n'ibiki n'ibiki nubwo ngo muri makeya nuko ushobora kuba wagira gutyo ukababaza ibibazo biba challenginga imbere ya public icyo ngeraho wenda reka mere nk'umenye rino banga sindi buvuga umunyamakuru byabayeho ariko mu hano mu Rwanda nakomeretse gukorana n'umugiye nko hari mu kwezi kwa mbere nakoranye n'umunyamakuru ikiganiro n'umupasteri kanduzwe mu gihugu ariko amakuru ufite umupato no wisabiye umunyamakuru ngarashaka guhura nanjye wewe yumvaga ko ndi umukinnyi wa comedy ariko utarigeze udafite indangagaciro y'idini utazi nk'agaciro kitoro cyangwa kw'ijambo ry'Imana ni umuntu ukina gusa we niko ngira ngo we yambonye social media ndebaho gacyasomamo ibyo ngibyo asaba ko duhura twageze imbere ya kamera bayicanye urumva yo bayicanye bayacanga bayatse namubajije ibibazo umugabo imbere ya kamera biramunanira amakuru naje kumenya icyo kiganiro n'abanyarwanda batibonye yatanze 60,000 bagihagarika icyo kiganiro kitarajyaho aravuga undi yarabwiye ati icyo kiganiro uri amwana yambajije ibibazo mburi igisubizo mbona ndi busabe imbere y'intama kisibire undi aravuga ati mbere yuko ngisiba ndagusa hari fagitire y'ikiga hari ibyantwaye kugira ngo mbahuze naho twaganiriye amuci 60,000 by'amanyarwanda arabimuha Jumunyama kunyuma namba gato n'utabona ikiganiro wihangane. Bakishuye. Ati wakotoje umuntu. Ubwo bivuge ngo rico cyese kimpa imbaraga kigaragaza yuko abanga guhura nanjye ndebiye kuri uwo n'ubwoba. Alright. Ariko nge ntago ndo umuntu udasanzwe guhura nanjye. Ndamutse ndi n'umupagane byaba ari byiza bagahura bakampa gakiza. Bishop Gafaranga tuvuye kuri icyo kuri iyo ngingo tukareka ku yindi ngingo cyane cyane ijyanye n'ubucuruzi wari usanzwe uri umu okay usanzwe uri umu businessman ucuruza inkweto urabyivugira twize no gusura kuri shop yawe
abantu barabizi niho wahoraga kuva kuwa mbere kujya ku wundi wa mbere ariko muri no minsi film irasa nkawe igutwaye cyane ni passion ni bikurimo ni ibintu ukunda ni ibintu umutima ukunda kugira ngo bikore birumvikana ariko umuntu akibaza ati ko byose bizana amafaranga ubipezanya gute aha ngaha ndashaka gusubize nk'umuntu uri kubwira noneho abantu bashobora kuba bafite business ebyiri kandi banazikora cyangwa se umuntu ushobora kwibaza ngo gafaranga ari kubikora gute ari nk'abantu bashobora kuvuga ngo kuba umustari byaramutwaye cyane yibagirwa ibyo yakoraga byatumye abona gafaranga cyangwa se yiteza imbere mu buryo bumwe cyangwa se ubundi cyo kibazo nagishubiza muri rusange uvuze ngo nge gafaranga bipeza gute cyangwa se nataye ibinkora ibi naba mvuze yuko naba mbaye nk'umuntu wabubeshye ahubwo ikintu nabwira abanyarwanda bagomba gusobanukirwa ntago gukora akazi kamwe ukumva ariko konyine wenda uhanze hamaso ntago nabyita kari bwo gushobora ahubwo gushobora n'ukumva ko byashoboka yuko wakora akazi ugakorana kuko dufite namahirwe muri iki kuri yisi dufite amahirwe menshi ntago ari ngushaka gushinga business nyinshi zirengane 5 ukashyiramo abakozi bakakora ukakontorora ibyo bakora ukanashoramo amafaranga mu bikorwa kandi kakazi kakagenda neza kakazana n'inyungu abivuga ngo rero ngiyewe nta business nimwe yanjye nataye ahubwo nge business zanyengerageza kuzagura gucuruza kabikora ndetse n'ibindi mutazi abavuga se ko Bishop Gafaranga ashobora kuba yaratanye cyane yagiye mu bintu bimugaragaza akaba umustari agasa nkaho yirengagije akazi yarasanzwe akora byo uwo nguwo hari ikintu nabwira n'umuntu buje tuburya tujye tubyumvikanaho wacuruzaga botike nyuma kaza kugera ku rwego ukabona amangazini ntago akaba ntago ubugitekereza nk'umuntu ufite botike ugerageza kujya mu gutekereza nk'umuntu ufite amangazini none uyu uvuye mu mangazini ugashinga amastoke utekereza nk'umuntu ufite stoke rero wikumva ko gafaranga azakomeza gutekereza nka wa wundi wahoraga mu nkweto mu mujyi ntago ariko kuri gafaranga nyine yagerageje kuva mu nkweto ntiyazivuyemo ahubwo yagerageje gushinga irindi shami ariko ntiyava mu nkweto bivuga ngo niyo mpamvu rero uzajya ubona bimwe nabuze ariko si ukuvuga ngo nta tuvuge yo n'urugero ndi muri shoot ntago mba nashinze ntago mba nafunze imiryango haba hari gukora none icyongeraho niyo nari gushutinga ntago bivuga ngo mba nahagaritse filime hari abandi bantu baba barimo barakora ibindi bindi bivuga ngo akazi kanjye gahora gakorwa buri munsi kandi kose alright ibyo ni byiza cyane ubwo ndumva biri kugenda bisubiza ku bantu benshi abantu bagenda babyibazaho hanyuma ikindi wenda cy'amatsiko kuri ubu ngubu filme igezweho iri gutambuka muri kuri cyano ya Bishop Gafaranga ni yitwa bavakure irelatinga na true story cyangwa se na story yawe cyane iriya filme wenda dusubiye inyuma ho gatoya yaje nyuma yuko abantu batangiye kujya babona nanone filme yindi yitwa Nimba ari Sara nayo yatambutse ni Sara Sara ntago yari yatambuka ariko twigeze kujya gukora interview twigeze gukora na interview ahubwo wegeze gusanga ndimo ndayishuti uri muri ayishuting uvuga ko giye gutambuka yego ubwo rero abantu benshi bashobora kuba barabibonye kuri X large ko Sara giye gutambuka bamenyereho Bishop Gafaranga bagiye kubona pamuna hatambutseho bava kure Sara byahereye hehe ko twanabikobajije nabyo Sara ntago yabuze ahubwo ikintu cyaje kuba zari projet byiri zareshata ariko iziri gukorwa byose zarebyiri none rero zo projet zombi zasabaga kandi amafaranga atari navuga ko atari make kuri ngewe none rero nyuma yabwo urumva ba Sara yasabaga amafaranga arenze uko natekerezaga nabava kuri kasaba ndarenze uko natekerezaga none mbonye bibaye bibiri nibwo nahisemo kuvuga tereka fata ikintu kimwe ngishyiremo imbaraga kirangire ndanyije shyira imbaraga muri Sara mbona igeze hagati ndanyije ngiye kuyaprodinga haza amakantu kakabazo gatoya none rero bikurikira ko bava kuri yo yari ihari itambanzaho bava kuri ariko bivuge ngo Sara nayo irahari ndatekereza ko mu cyumweru gikurikira Sara nayo izabiri hanze. Iriya bava kuri yo wenda story ishingiye kuri true story nkuko wabivuze cyangwa se nkuko ugenda ubigaragaza. Yo irakomeza gute kuko abayikurikirana buri munsi babona ko umubyeyi wawe basanzwe bazi nka Kankwanzi yapfuye. Ubwo nuko ngo muri filime mwaramwishe.
ubu filimi irakomereza hehe none ku bantu bakomeza gukurikirana abava kure abantu bakomeje gukurikira abava kure harimo surprise nyinshi ndababwira imwe yonyine ariko hari abavuze ati twabuze umukinyi kanwanza ariko ntago harimo aba ntago urabona ntago uri gukina filimi ku bakinyi ba filimi barabizi ntago abakinyi bose batangira filimi ngo banayirangize kuko kugira ngo nababone burya nabwo manibu ntibabyoroshye ni imbaraga bivuga ngo urugendo ukoresha abantu bitewe n'ubushobozi ugiye ugenda ufite kandi ukagerageza uburyo bikora utabongamye uko nago wakoresha abantu uzabasha kwambura impamvu ugerageza gukoresha abantu ushoboye kwishyura rero mu ntara cyangwa se nkina ngaragara ko ni mu cyaro nakoresheje uriya ariko no yakomereje bava kure yakomereje mu mugi bivuga ngo rero bava kure nikomereza mu mugi harimo n'undi mukinyi babwiye umwe hari nabandi bazagenda bazanya nyuma yabo kuko ni ndende ariko harimo bamwitanye nawe ingore bamwitinare ingore ntare ingore nawe mu mugi arimo ni mu mugi sazaza ari mu mugi azari mabusha ni nyokobusha azari mabusha none se nuze diakoni tumenyereye muri mwazanye mu mugi diakoni nawe mwaramwishye mu mugi na waru tundi tuzi yagiye akora dutandukanye ariko nawe muzamubona ntago azakomeza papa wawe uri ya gasasira cyangwa se umuntu bazi nka rukani hene bose kuko turacyakora ibintu ni urumva ni projet iyi hasi ariko ikizamuka cyane iri ku rwego runini ariko nteganya ko babakinye papa wanjye we mashobora kuzagenda bamubona mu mugi nawe ushavanye na bamubona mu mugi okay ubwo rero bava kure niyo ngiyo abakunda kureba filme no kujya kuri Bishop Gafaranga kuri YouTube ubundi bakareba iyo filme hanyuma bava kure wigeze wasobanuye cyangwa se unabigaragaza ko ari true story kari ubuzima waciyemo ibyo ndakeka biri mu bintu byakurijije tudashaka no kuba twanagarukaho kugira ngo utarira ko bajya bavuga ngo bimugabarize biba bikomeye wihangane wenda utubwire mu buzima busanzwe hari abantu benshi batandukanye bashobora kuba baca mu bintu wanyuzemo kuri ubu ngubu icyabatera imbaraga kuko wabinyuzemo ariko ubu ngubu wicaye mu modoka yawe nubwo warize wibutse ibintu watambutsemo turashaka umuntu ntarira uyu munsi ariko ejo azabazi ngo azaba yicaye mu modoka nk'iyo ngiyo akantu kamotivatinga cyangwa ashobora kuba motivation umuntu nk'isomo wakuyemo ikintu cya mbere nabwira umuntu nkurikiye muri aka kanya ushaka ko wenda uri nko mu buzima busa nk'iriya filimi ikintu cya mbere ni ukwakira ubuzima urimo kwakira ubuzima urimo rero icyo bisobanura ni ukubona abandi bantu barya banabimena we wabibuze ariko ba bantu bikaza kurangira ubabona nk'umuryango wawe ukanabona nk'inshuti zawe kandi bana bimenye kuko yubafashe gutyo bigutera kumva yuko utabahemukira ariko hari abantu bajya babasha mujya mukoresha amabase n'amasafuriya hano muri karitsi bari kutubaza niba dukoresha ibase n'amasafuriya dukomeze niba ari abantu hari abantu bumva yuko nimba uri mu buzima runaka cyabe n'ubwo gushaka gukurura ubuzima butakwegereye biravuna nimba turi n'urugero uri mu bihe nkunda kubivuga nimba uri mu bihe byo kurya ibijumba bitagira imboga biryo bikunde hari style negeze gucunga ibi na rigiye kwacungaga ibigo kuko duturi ishyamba hari style nkende zigira burya inkende ntijya yotsa ariko ntago yarya ikintu kibisi kandi ntigirya n'igihiye ku bigori ariko inkende ishobora guca ikigori yabona urabona mu cyaro abantu baracanaga imyotsi ikazamuka yitabonye ahantu hari umwotsi irakibika yibonye ahantu hari umwotsi burya hari sisiteme inkende igira iragishishura yarangiza igafata ikigori igatunga ahantu umwotsi uri guturuka muri iyo kayita yumva ikigori kirahiye muri mind ikavuga ati kirahiye ndakiriye kayita ikirye burya rero n'umuntu ufite ubushobozi n'umuntu ufite ubu buzima butari bwiza ariko yo yagize icyizere kimeze nk'ikiyo nkende reka mbifate gutyo ukagira icyizere ko umuntu w'ubuzima bwaba bugoye muri aka kanya ariko nge ndebye imbere hari ikintu kizavayo bya buzima babwiza ariko yo wanze kureba ikintu kimeze gutyo akenshi bwa buzima bugutera guhemuka no gukora ibindi bintu bigato kuko ikintu nabwira abanyarwanda naga inzira Imana yaguteganyirije kugeramo nta muntu n'umwe wayisenya nta n'inzira n'imwe yayisenya ariko wowe ubwawe ushobora kuyisenyera wanze kwihangana kuko rero ubuzima tunyuramo nesikariye kurya nabi nesikari kujyana kurya neza gutinda gushaka nesikari kujyana kuzashaka neza kuko hari abashaka ari bato ariko nyuma bagira hagati bikabananira hari abashaka bakuze bakagenda bakagerayo bivuge ngo rero burya iyo wihutishije ibintu akenshi
ancana umugano w'ikinyarwanda ngo wihanganya kamishasha. Okay. Wenda muri iyo etape noneho yo gusobanukirwa no kumenya ko ari muri izo nzira arimo. Ari kintu wenda cyapfa kukwereka kuri muri izo nzira zikomeye z'ibibazo byinshi bitandukanye nk'ibyo ngibyo cyangwa nyine ubona ubicamo ukavuga uti nshobora kuba ndi muri ya etape Bishop Gafaranga yagezemo. Kuko n'urugero wabigezemo ni wabimenya ariko Imana igira gutya ifungura mayira nyuma nibwo wabitekereje usanga wari uri mu bihe bikomeye. Ubu ngo umuntu uri kubicamo wenda utabizi niki cyamubwira ko ari muri bya bihe bikomeye. Nta muntu uca mu bintu atazi Imana ibo nari mbizi naburaraga mbizi. Urumva nazunguje mbibona byari binagoye mbibona nahingiye abantu mbibona urumva nagiye kubagara amasaka y'abantu bamemba mbibona ko bwabaga bigoye imvura arakunyagiraga twaragiye inka z'abantu twatekeye abantu bitugoye ari nako nasohoye ka gatanu kagiye hejo ziriya bira bintu byo gukubitwa kuriya none wenda nanze no kwivuga ubushize ariko ziriya nkoni nakubiswe muri ya filime zegeze kuba bya nyabyo Barazigukubise yewe n'umuvandimwe wanje giye bari kwagiye guca hani curo baduhembe gitoki baduhembe gitoki ahandi no byahuye ahandi ababuri gitoki bakibuza aravuga ati ni ahantu haba byabyana byo kwa runaka baraje baradufatirana ntibabanza ngo twisono twagikwe nkuko mwebonye muri filime twese dukubitwa vuba vuba baje kuturengana ariko igitoki twagikubitwe kandi twagihawe bivuga ngo nari mbizi ko ubuzima bugoye rero ahubwo kwihangana ibyo bya byose ariko ububizi kuri kunyura mu nzira zitoroshye gusa wenda uzagera ntababeshyo nkimenya ko bizagenda neza hari turi yo nkimbona nk'itoroshye muri ko imbere hazaza hari imirimo nakoze mba ntarakoze mba navuze ati ndarindira imbere ariko kuko ntaho narategereje none se wenda umuntu agasubira inyuma akavuga ati Bishop Gafaranga ko watangiye ukina uri Bishop Gafaranga uvuga bya bintu Bishop ujya wera uburuko akabwiriza kabwiriza bigera ngo ujya muri za sara nabonye ari mu bintu by'ubu slekwi no gucana inyuma cyane wenda nubwo itigeze soka ariko nabasanze kuri tere kugira ngo utekereze gusohora bava kure noneho kugira ngo uyisohore usohore bava kure story isa nkaho ari iyo ngiyo kandi uravuze ngo wigeze no mbese uri kuvuga ubuzima bwawe wabayemo niki cyakumotivye niki cyagukuruye ikintu cyankuruye cyambere ngewe narakuruwe n'amaranga mutima yanjye ikintu cyambere nkuno bwe ngo ngira motion ziba hafi cyane none rero no muri nge nkumva nakora ikintu kigaya ariko nkasanga nta bushobozi none rero ikintu cyane imbaraga cyane harahubwiye ko harubwo ngeze kujya mu cyaro ndakunda kwivugaho cyane sanga abantu twakuranye bimeze barashaje atari ukubera imyaka ari ukubera ubuzima none nanareba n'uwo mfashije nkabona bidakwiriye nkabona namufashije n'ibintu byamaze iminsi ibiri cyangwa itatu numva ntacyo bimaze ariko ndi mu bantu kuva kera bakundaga kumva story z'abantu banyuze mu buzima bugoye nanubu nkunda kubyumva cyane none nkumva araho bageze none iyo nabyumvaga byarankomezaga nareba n'agafilimi k'ubuzima kakankomeza none kagatuma ngira n'ibyiringiro ugiye nabuze n'umuntu nyita umuvandimwe kagafilimi nkakegereza nkumva ndagakunze kakanagira ibintu kanyigisha nge filimi ndazikunda kuko ziranyigisha iyo nyine ibye nyikuramo ikintu none narategeje ati nimba nge muri cyagihe nararebaga agafilimi cyangwa nkumva ubuhamya bw'umuntu runaka bukankomeza ese ubwanjye nta muntu bwakomeza none naje ndavuga ati none muri nge ndavuga tukobye nda kose ntihabura abantu bameze nkanjye ita ndavuga ati nangira ngiye niyo ntabona amafaranga mpabantu ariko ngiye kugira ikintu nkora kugira ngo naho buri muntu wese ari hari nk'abantu bajya banyarisha akambwira ati ngena rinzi yuko uri umwana w'ahantu runaka tariko nanjye nzakomera burya nzagera bivuge ngo nanjye hari abantu ufasha naho imbaraga nazikuye cyane very good ndumva bari kugenda banabyumva banabisobanukirwa nuko bimeze hanyuma Gafaranga turi kugenda tugana ku musozo hari abantu musanzwe mukorana cyangwa se abantu bari musanzwe mukorana ku muteremuko hariya muri shop yawe n'ahandi nk'aho ngaho hose batandukanye wagiye ukora baraguhamagara bakubwira ngo iki ubwo ndashaka kumenya wenda story ziba ahandi ese ibivugwa kuri tele amwe bakoreraga ubu ngubu ni ibi iyo ugezeyo ugasanga ibivugwa bitari byiza kuri wowe ni nk'ibi ahantu nkorera kuko ikintu navuga cyo nta nabwo bavuga ngo Bishop Gafaranga ngo buriya yagiye mu mafilime ahubwo ubu ngubu ndabyita ubwo twa hano turi ku rwego igihe cyambere ahubwo cyashize manibo niho bambonaga nk'umuntu w'umurwayi
hatuye nagaze ibintu bona rifite manager bitaga Kedote nibwo bambonaga nk'umurwayi rwose umuntu wese abonaga kubona nta bitekerezo ufite bizima ukije bitengerega management buriya irakora cyane buriya yo management babona kuri umwe umurwayi ubone management birwaye cyari cyo gihe ntaga ari ko umugabo atarashoye kunana n'ubu aho ngeze turacyari kumwe muracyari kumwe bivuge ngo ntaga ari imbaraga nke yarafite ahubwo hari igihe cyo gufata nk'ikintu cyaboze kandi bimusaba kugikuramo ikintu kizima hari mu gihe kigaragaza ko umuntu ari gukora bakamwita umusazi akarwana n'intambara yo kwereka abantu ko amuntu atari umusazi rero nibwo nagiye wowe namura n'umuntu akamwata ibintu urimo n'umuntu waya kamagara n'izi nari ukunyegura ariko muri no minsi nashima Imana yuko hari abantu bananyegera ku kazi akanambwira ati nyenda gushaka twicana ndagusaba imbabazi ndagutekerereje nabi mbona ibintu ndi gukora nta cyerekezo mbona uri n'umusazi ariko naje kubona yuko ibintu ukora cyane cyane no bava kuri iri muri filime yatumye hari nabantu dukubita ari umuntu w'umugabo akahita mpobera akahita mbwira ati ndagukomeje ati nubwo ngo bisobanuye ko bava kuri ishobora kuba reflecting abantu ubuzima bw'abantu benshi impamvu abantu hafi 90% abantu ba mu mujyi abenshi tuva mu ntara kandi abenshi kuri kestori yabo baba baraje nabi utaraje agurishije ingurube ya mama we yaje agurishije ihene ya nyina utaraje ngabo umuboyi mu mujyi wa Kigali yaraye mu muhanda urumva nta muntu numwe abantu benshi bagiye bagira ahantu bagera ubuzima barabuzi nakimye nubwo nange nanyuzemo kuko nabunyuranagamo n'abandi benshi bivuga ngo ni iyi story ntago ari yanjye yihariye tuyifatikanyije n'abanyarwanda beje All right so nuko bimeze muri makeya hagati aho ngaho Bishop Gafaranga ubu ndakeka ikiriho ni Bishop Gafaranga YouTube channel nyuma ukareba bakure hari nabantu cyane cyane bakurikirana ibintu byanye na YouTube bibaza impamvu wabihujije na Bishop Gafaranga avuga ati kuki atakoze channel yihariye ya bavakure nge channel nge ukuntu nyifata channel naje gusanga abantu nka televiziyo inyuraho indirimbo za gospel ikaza kunyuraho ibiganiro bya politiki ikaza kunyuraho ijambo ry'Imana buri wese ahitamo icyo agiye kureba kandi cyongera burya tuganire burya yo wazanye kuzana koti tizindi nkuko ushaka no gusanga Bishop Gafaranga nari ifite umuntu wagendaga gacisha ejeje ariko ntimufashe cyane ariko nanyuzaho bava kuri kamufasha bivuge ngo rero nibiriya ni televiziyo ntako se afite kwinyuza ibintu kuko ntanakubeshye afite gondo yo kujya inyuzaho n'ibintu birenga bitanu bitandukanye nkuko nabwiye ngo hagiye kujya hacaho Sara hacaho n'abava kure noneho buri muntu wese icyo ntazarenganyiriza umuntu uko atarebye Sara n'utareba Sara uzareba bava kure n'utareba bava kure urebe Bishop Gafaranga aho uzajya wumva bikunyura niho uzajya wumva wareba Bishop Gafaranga muri bava kure witwa bava kure nitwa bava nitwa Gafaranga witwa Gafaranga bava kure ni filime hanyuma wenda keretse niba hari ikindi kintu wumva abanyarwanda bagomba bashobora kuba byaba ngombwa ko bamenya na ubundi ndumva ahangaha twahagarukiriza then tukareka ugakomeza n'akazi ko tugusanze mu rugo ariko ndabona mu bisa nkaho ari no kuri tele uyu munsi ari n'amasene mugiye kwakinira cyo nabwira abanyarwanda cyambere ni ukubashimira kuba twandikira bakaduha ibitekerezo byabo ndabashimira cyane kuko iyo mutwandikiye mukatubwira ngo turabashyigikiye mukatubwira yuko ibintu dukora bibafasha bituma dukora byiza kurusha bivuge ngo ndashimiye abanyarwanda muri rusange icyongeraho ndashimira n'umuryango wanjye nawe kuko umba hafi kuko ntago nabura kubivuga muri bava kure kuko araho nageze imbaraga zibanye z'amafaranga ariko hamwe mu muryango wanjye umuntu araza arambwira ati kubwiza impamvu kuko njye nta kapani ifite igutera inkunga intera inkunga dore banampamagariyemo naribi nta kapani ifite intera inkunga mu kandi gukora filimi urebye nabo bakinyi nakubwiye bose bagaragara mu izi filimi ntago aba ari abonye ko n'abantu basa nkaho bafite izina rikomeye kandi buryo ko umuntu afite izina rikomeye niko no kumubona bigorana rero ariko hari aho nageze cika intege amwe mu muryango wanjye urumva ni ikintu gikomeye kubona umuntu wo mu muryango wavuga ati ndabona wananiwe ndanamushimira avuga ati ngiye ngwaye 500,000 cyangwa arenga ya ngaya genda ukomeze ukore kandi noneho muri ya movie aturuga ngo genda ukoremo avuga ati ndabona wakoze mu mitima y'abantu benshi bivuge ngo rero ndashimira umuryango wanjye washyigikiye All right.
ya nabaho nabana banje nabo ndabashifite abana babafana bateye ubwo bagufana kabafana rwose nabo ndabashimiye amen ikindi kintu twakongeraho nuko bajya kuri YouTube akareba bava kure kuri channel yitwa Bishop Gafaranga ya kandi komeza utere imbere tunakubwire ngo Imana iguhe umugisha nawe Imana iguhe umugisha urakoze cyane kandi wakoze kuzukwemera kuduha ikiganiro yes